Chakuzora nejesh. Nagrewe wenyin. N'abantu bose. N'abantu bose. Yego. Kufati. Uzukuru bwambe nkubonye akuye muri nete. Uzukuru bwambe nkubonye akuye muri nete. Nanjye nazibakiwe. Wasibakiwe. Uga morgo mu baru. Itugendo cyari hari. Chakuzora nejesh. Nagrewe wenyin. N'abantu bose. N'abantu bose. Yego. Kufati. Uzukuru bwambe nkubonye akuye muri nete. Uzukuru bwambe nkubonye akuye muri nete. Nanjye nazibakiwe. Wasibakiwe. Алло, ой, кофата, я тут кавати, без замете. Без замете. Ты куку манаргос? Но ну я муску ману ренде. Ими ну что то за не бьется не вич. Ну куда он гонерке? Вакунди ванжево сеюко. Княгиня яри нянда я кази назанье. Камьянари пите. Не сибла куга туша кари куколич. Я карири мочака кубарири имбир. Уди куиширабо. Окей, бесе тужет. Гав. Mukunzi wanjye nyitaho necherezaho wansize ko wansize mwicumbi wasize uvuze kugiye kuneguriraho kuzaba mu munezero mwici haleluya wanjye nyitaho necherezaho wansize ko wansize mwicumbi Wavuze ukabati nazamamara. Kugiye kuneguriraho kuza. Mu munezero mwici. Yari nyishi. Turekere kavati. Umutaka izuba ryabagishe. Akinga mu gicu cyuciwe. Amena. Icyo nakora cyose. Nacyo namuburana. Yemwe mfite umukunzi. Rwandiko rw'umukunzi ngaho nyasubizwa n'intege gira ngaho garuka tujyana aho tuzaba mu munezero mwinshi hari n'ibindi bintu ariko burige ntacyereza rwandiko rw'umukunzi n'intege garuka kutujyana aho tuzaba mu muneze mwinshi amina n'intambara kugeza ubwo nzabona uwo nkuya akomeye kuzaza ryari se kababisha bankoma ariko mfite umukunzi umenyera ubuzima Umenyero ubuzima. Kavati rekereke. Okay, urupapuro rwatsuye kirusubiza. Ndabonye hariho ibintu bya MTN. Dore ndatenebutse. Umwanzi acineje. Nizeye ko ntari umwanzi. Duga morgo mu baru. Itugendo cyari hari. Kavati, bite, abakuriya. Nimeze. Kuduhaye isho. Ndese uri mu mwuka se? Uri mu mwuka?
cyaha abantu bose baranezerewe barankunze kandi mba ngomba kuba nezeza mbaturaka karirimbo bana we cyakuzo waranejeje nagere we wenyine n'abantu bose yego kufati uzukuru bwambe nkubonye akuye muri nete uzukuru bwambe nkubonye akuye muri nete nanjye nasibakiwe wasibakiwe Diko wasibakiwe mukanye reka tuganire tubwire ukuntu waje wambaye nete ukuntu wambaye umweru nuko rero nubwambe nkubonye utambaye nete nicyo kintu nakubazaga cyagenze biteze nero papa nyine nari mfite yego Kureme kutere, kureme kutere. Eko, na umvira kaya ndirimbo. Eko. Kurero hano ni wari harimo iri ndirimbo. Eko. Abantu benshi bakunda kumbaza ngo munezero nkukura he? Eko. Kandi nkukuru uretse mu turirimbo tw'Imana. Eko. Nange rero nagira ngo kari akaba karirimbo nkabaririmbire banezerwe nabo mbaye kumunezero. Eko. Akora ugwara gukunze. Eh abantu barankunze. Yego. Sa baransabye ngo sinzazime nk'igisupusupu. Yego. Nzaje ngomezamba. Mbahereze utuntu tubasetsa. Yego. Barankunze cyane cyane. Baragukunze cyane. Eh bamwe na bamwe bifuza no kuba bazambona. Yego. Ariko nzakomeza mbahereze nyine utu video nyine nabo bishimye. Yego. Ariko nibazaza bakomeza nange kuneza biryo byakuryoheye gute rero kubona abantu benshi bagukunze byakuryoheye gute buri ikintu cya mbere yego duhita tugira gutya haleluya tereza icyubahiro Imana tuvuga ngo icyubahiro ni cy'Imana yego byaranejeje cyane kubona abantu bankunda abandi bakangira inama yego abandi ngira ibintu bijyanye n'ubufasha bw'akazi yego mbese abantu bose bagiye ibyo turabigaruka ariko ndashaka kumenya uyu mwambaro wambaye ariko tubanze tubugaruke rinete kuki utambaye rinete nina rinete byageze bite n'ubwambe nk'uwo utambaye rinete yego rero nabonye amasaha akuze yego utavuga ati kanihute kugira ngo naza gusanga wagiye yego akwana cyerere aba nambereye nabi ngo barashaka ikiganiro cyanje Bayo bakanze kuri inkuru yanjye basanga nta kindi kiriho yego kandi bashaka ikindi rero ndavuga ati reka nihute ariko ngeze mu nzira ndi kuri moto mbona na linete nambaye ngira motari se moto twasubirayo ngo ihangane tugeze kure ntabwo byashoboka ubwo nyine nazo nambaye zakujabutse Hakugide wari wanze gukora muri net none turakubonye Aburanyine ni Imana yabikoze Yego kugira ngo abantu babaze Aya amazi ngo duheka vatiri we Yego kugira ngo abantu babaze kuza kubona net nambaye byose n'umugambi w'Imana no kuba yazinye bagije hari impamvu Kandi ntabwo ari kwemera kuzikura muzi uzifite Yego ntabwo nari kuzikuramo kandi akira amazi mutubirwa wacu murakoze ngira abantu bagukunze gute wabyishimiye gute nka kavatire reka mbanze nkweho kugira ngo kako maze kubaririmbira mbanze numve ko Yesu agira neza kavatire wanjye inkweri Sorry vieji twenje bukiretse none. Ribese kabantu bagapfa. Okay. Churura, churura. Ongera. Ongera. Nikuvuga ngo hano twacyumva Yesu agira ne. Yego. Ariko abantu bakoze aya mazi. Abantu bakoze aya mazi. Manza bari bazi ko nzanywa. Yego bari babisi. Nundi bari bara iri cupa. Imana yari irizi ko ari uzari nkweramo. Nta nundi muntu uzari nkweramo ni kavatire. Mbu banditse inyange. Yego. Kandi inyange nubundi ba no kumata. Yego. Wambaye inyange. Yego. Bivuze ngo rero bano bantu bakoze no mazi turabanza turabashimiye. Yego.
kubera yuko atuma nakanyota katwice ariko cyane imana ibanze yereza umugisha uwaguza yamazi kavati mbira abantu baragukunze biryoshye bite abantu baranguze cyane yego agwa byumva noneho bari kuvuga se inkuru yanjye bazaziye kumureba mugakora ikindi kiganiro yego ariko kaguma kugira ngo tuzajye dukoraho dusange hagiyeho ikindi ikindi bakareba agasanga ntagihari kugira ngo nyine wowe suzajarajare niko bakubwiye ngo ntuzajarajare kubera ko wadutangije inkuru yanjye mugumeho kugira ngo tubone uko tugukurikirana neza yego utajagaraye kabati ariko hari abantu bamwe nzagusuhuze ndagushuhuje ndabasuhuje nanjye izina rya Yesu yego mbese kabati ntabwo ndi kukumenyera utambaye rinete ni ukuri kw'Imana ndabona atari wowe nanjye nicaye ari mu ntebe hari abamama bagiye bahaca bahita ndeba ku gikuta ukisha nk'umusitari ariko na rinete nari nambaye ariko birakubereye birakubereye erega n'ubundi ngiye nta kintu kitambeye kubera Imana oke kebuka wirebe muri miliwari hariya ntabwo nibonye ariko mbonye buriya buriya oya haguruka neza wirebe haguruka neza wirebe muri miliwari nta kuvuga ngo nyine gucya nambaye ako nyine njye nirebye nawe nabishekeje urabona usekeje haguruka wongere wirebe neza ufite umwanya wabyo ntabwo usekeje biraryoshye ahubwo haguruka wirebe njye nabonye abishekeje agira oke haguruka uze kubwe ni iki gisekeje ubara umwanya kabisa ikintu gisekeje ni rikora ni iki ishati yahuye kubati mbwira Jesus ndese mbwira ibintu wambaye ni ibiki akagofero ndabona wambaye n'igishati cyangwa itaburiya kimwe muri ibyo wabyiyongoje uti nyine abantu najyaga mbabwira ngo nagize akazi bakagira ngo wenda ni ibinyoma ariko naje nabyambariye nyine imyenda y'akazi kuko mabuja wanjye ntabwo yigizanya akamataburiya yarayandikiye aya ngaha rero ni amataburiya y'akazi imbere nari mfite kuko najyaga mbivuga mu kiganiro ndavuga ati rero abakunzi banjye bankunda reka nze nambaye imyenda y'akazi batazagira ngo Imana niyigize ingirira neza rigari yangiriye neza ubu mubazi yari yangiriye neza ariko bitakomeje ariko n'ubundi iracyangirira neza iracyangirira neza rwose ndabibona ubu wibereye umubazi wambaraga gutyo nambaraga gutyo abantu ntibasekaga ahubwo abantu bajyaga bankunda bamama nyine twari duturanye imbere bajyaga bankunda abasore bakavuga ati ntitutazasangamo uyu mukobwa tuzahita tugenda none barakubuze ariko nanjye sinahanyura nyine mba nyine bahita bambaza ngo none uri gukorera he ngo tuze kukugura ubu wabaye umusitari bari bamenya ko ari njye se ntabwo bari babimenya cyakoze abantu bo kwa kavatiri ubwo nyine kavatiri ni njye iyo mvuze abantu bo kwa kavatiri mba mvuze ku ifishi no apana ku ifishi abanzi ku izina rya kavatiri bari baramimbye baramamagaye barambwira ngo kavati ngo ni wowe tubona cyangwa ntabwo ari wowe ndavuga ngo ni njyewe baravuga ngo cyakoze n'ujya uhinduka kandi nibyo nakubwiye cya gihe ntuhinduka nakubwiye ati njyewe nimba ndi njye ngomba kuba njye singomba kuba undi muntu yewe nta n'ikindi kintu nta n'ikintu cyamfarusa ngo kimindure undi muntu uko cyaza kimeze uri kavatiri ngomba kuguma ndi njye kugira ngo abambone babone ari njye cyane rwose yego mukuru baramamagaye baramvugisha ibaze iyo baza kumbona bakabona narahindutse undi muntu nyine bimwe wambwiraga ngo kubera iki nisize ibintu nyine yego se wamugane bari kubona narahindutse none se iyi taburiya
iyi taburiya uyambara gutya? Eh. Uyambara gutya? Eh. Nta pantaro se? Se koko koko ngiye ubu ngubu nakambara ipantaro. Kubera iki se? Agari imano zanje. Cyakoza? Nambaye ipantaro. Yego. Garenza ijipo ndende. Kubyo ipantaro itari bugaragare. Eh. Nyine kubyo niyo wa wahura wenda n'ikintu. Ahita nyine wihuta. Yego. Kaburi safe. Ni hatari. Mana yaje. Uyu munsi none ndakubaza iki? Reka tubaze duhire ku bubazi bwawe. Wagarikaga inkuko butirekanye ngariko wundi nyibage. Aha, ni ibintu biba bikomeye. Ese kuva tusubwa mbonye utambaye rinete? Uranasa gute noneho rero? Uranasa na mbere? Akoze wisusinzira bigenze bite ugiye mu yindi se uzi impamvu kuvuga ngo nyine wahise unyihutisha kandi turi kuri ba bantu bari banzi kuri kavatiri na kadege wowe ufite injyana mu bubazi ugomba kubanza kubirangiza ukibirangiza birangiza nacyo Ya jibwo nayo ndaza kukubaza nyuma. Nyine ka bakavatire baramamagaye. Nuko akadege baramamagaye. Yego. Urumva ko nantu babiri atandukanye. Ati ese ni we tubona? Ati ni njye. Ati nendi kubereka abantu tukagushidikanyaho. Bakavuga ngo ni bo abandi si we. Ati nk'umuhungu washijirije ikibanza. Hari umutipe nyine nashijirije ikibanza. Ndese nacyo arabikoze. Nacyo utigeze ukora bandi wasizaga ngo baravuye ese atuye bandi inzu yaruzuye nyine barayitaha wafataga amasuku ubundi ugasiza nyine narasizaga ikibanza kugeza igihe kigiriye yego ayo nguko rero nyine ni kuvuga ngo burya yivuze izina witwaga abantu babasha kukumenya kureba maranganije nyine turaseka ariko ni byiza nyine kuba umuntu atahinduka yego hoye ntugahinduka kavate ntabwo ari byo nuko nzaguma ndinge cyo nako dukorana ikiganiro meze uko yego uzabona mu myaka 5 uzaba ukiri wowe nzaba ndinge wenda nyine Imana ishobora gukora ukwayo wenda ukazambona nyine kabaye inzobe oya napana kuba inzobe nabona byuka ndi inzobe kandi naravutse ndi inzobe navutse mfite agakarakara yego ariko kadakanga abantu yego kuki kankanze se nabo gakukanze eke bakagukanze babiri akantu nyine ushaka kuzabona narahindutseho wenda hari igihe uzabona kano kaboko karabaye kanini wabyushye mfite ubwoba ko nyine nindamuka mbyibushye ikanzu yanjye itazankwira ya yindi se so tuzakugurira indi nibyo niko mba ndimo kubibona ndetse kava ati ndashaka kumenya wagarikaga inka ukayibaga ihene ukayibaga ukavuta ndakubaze nitwa kavatire ni ukuvuga ngo ni ibintu bigoranaga ari ibintu upfa gupfa gukora ubu sugera ngo gucyo uri hano wajya wenda gukata inyama bikemera byabuzwa n'iki wapi ntabwo byakwemera wahomba kubera ko uba ugomba kwiga uburyo ukata n'igufwa n'inyama ikajyana ku buryo umukiriya atari buze kuza nyine gufata amagufa gusa inyama ngo abone ni amagufwa ugomba gukoresha ubwenge bwawe nawe nyine uburyo ukatamo rero nyine ni nk'ishuri kavatiri rero arahangaha tutarajya no muri byinshi ngo museke mana yanjye ndabizi ko nyuma yahangaha muraseka murapfa bite n'uko kavatiri yifite impano yamuhaye impano yo gusetsa niyo twamureba gusa twaseka ndabeshya kavatiri ntabwo ureshya kubera ko mbere yo kujya mu bindi ubungu nibwo nabonye ko usa n'agatipe kabisa usa n'agahungu neza ariko nyine narabisobanuye urabisobanuye nyine wabisobanuye tutanabikubajije niyo mpamvu nawe mbivuze
Ako nago tana gatipene za wabi wanani zana mbe ya ngofe. Ituwa umuhungu. Aki mampu ya kuwela yini sana papa. Usana papa, kurundi ruhadu kasana mamu. Gaya ngoku, mgira rero. Uyumu, kwa uga wacho kavatiri. Arifuza kujiri wajiru. Na waki agaswa mkazi kukubaga. Ngunibi na kunda chane. Niyo mamvu yaje yambaye itaburiya. Yarama magara mgutija. Nzaza nambaye itaburiya. Abantu mbereke ko nari nshoboye kari akazi kububazi. Ni izina mumfashe. Tumufashe kavatiri. Sibyo kavatiri? Yego. Uzongeye kugarika inka ni hene. Ubage. Abantu akunda akaboga. Bakunda inyama. Nakana n'ingongo ni kwa kavatiri noneho kari. Karibu kwa kavatiri. Cyane ukuri mureke tubimukorere. I beg you ndabinginze. Yaradusekeje yaduhaye ibyishimo ndabizi yaduhaye ibyishimo cyahantu kavatiri. Kandi azakomeza kubaha ibyishimo uko wifite. Ndakwinginze. Iyi mobile money ya kavatiri ikore. Kavatiri mbwira nimero zawe. 0 7 14 5 5 3 Iyo ni yanditseho nde? Nyirahimana Serafine. Nyirahimana Serafine. Iyo niyo nimero. Yisubiremo uwishimye kandi. 0 7 14 5 5 3 3 Okay, uzajya ubaga gute ku buryo abantu bahinyama nziza. Nyine ufata ukuguru kwinka. Kwetu kumanika. Kusubu ngu haji terambele. Tugomba kujendana na bizi. Kitu kushobazi nyunu zana imashine ikata. Hazazu ufata kwa kugurunono uka guchishamo. Kwetu kata neza. Nunu hinya mikazi li safe. Kujumu kiri ya jenda vuga ngo yes. Kabisa. Kavatiri ya wikosu. Ariko ubundi mbere waramanikaga nyine ugahita ukebaga ukebukemo. Yego. Ni ukuri pe. Kavati wumva ukeneye nk'amafaranga angahe kugira ngo ukore ibagiro ryawe? Ntago nyine ntago byoroshye. Yego. Urumva ko uriya mumere wari wayinshingiye mbere yari yakoresheje miliyoni n'igice. Yego. Urumva ko rero ubu ngubu bishobora guhagarara nk'ebyiri n'igice. Kwa kuri amashini kata, ntago nzi amafaranga ihagaze. Urumva rero abantu baramutse bandemeye bakamfasha, ntago bansondeka n'Imana niyansoma. N'Imana iriye gusoretsa. Ntago baza ngo basange ndi mu mihoro gutya, kandi bazi ko ari imashini. Nurese mbwira umuntu uri kutwumva muri kano kanya uriya mugabo yigenda abantu umuntu uri kutwumva muri kano kanya atirateranye mobile money sibyo umuha bitanu umuha icumi nuko wishize wabageragize icyamuha arakoze ariko ni waravuze ngo bazamufasha abandi wumve ko uyu munsi kavatire akeneye iryo bagiro ajya baga sinzi aho azabikorera aho Imana izamwerekeza kandi tuzajya kumusura iryo bagiro ryabonetse miliyoni ebyiri n'igice ntabwo ari amafaranga menshi sibyo uterateranije kavati bakayateranya ukabika ukazambwa uti ji uzwi amafaranga nagezeho ni ukuri mubikore ku bwa kavatire sibyo kavati wabifata gute uyibonye ubonye ikintu nakora cya mbere ni uguhitamo indura ingendo oya ni uguhitamo indura ingendo ariko abona umuntu wanezerewe akazaza agenda nk'umusinzi ariko atari umusinzi wahita uhindura ingendo nyine yo kugendana ibyishimo ugenda unezerewe mu nzira abantu bose basuzugira gucya noneho ba bakiriya bawe wihishaga mbere nawe ukababwira ati mumeze mute useka ati nkorera hariya ati ibano bakavuga ati tuzaza tukurebe noneho abantu areba ko ari wowe ukunda kubasetsa avuga ati Imana yagize neza nawe ahita avuga ngo haleluya noneho uzi cya gihe babona kiriya kiganiro cya mbere yego abamama bazamuye amaboko haleluya Imana ishimwe ese kuva tubwira mu by'ukuri biba binatubwiye nibyo urerekwa umwuka wera arakuzura umwuka wera aranyuzura yego ariko nk'uko ubushije nabivuze
Nje ntabwo nerekwa nk'abantu bo mu rusengero. Yego. Nk'abaki? Urabona nyine bari abantu bo mu rusengero ushobora kuza akakureba wowe. Akahita akubwira ibintu akurebye. Akakurondora. Akahita akubwira ibintu. Ntabwo mbizi nimba uko biba bimeze. Njyewe ubwanjye nakimenyera ibyanjye. Yego. Ariko njyewe ngiye kureba ikintu ntabwo ari gutyo ngimba bigenda. Hari uburyo nzamo. Reka tugire akagero gatoya wenda nk'urugo bw'umumama n'umupapa. Yego. Hari uburyo nzamo. Ntabwo baba bamamagaye. Nubwo mba mbazi. Yego. Ariko hari uburyo ngendamo nkahagera. Kugira ngo menye ko ari urugo rw'umugore n'umugabo. Kuko mbona bari gusigana. Yego. Uburi kubareba. Ubireba mu nzu zise cyangwa uhagaze. Uburi uba wahageze. Uhagaze. Ntabwo wemerewe kuvuga. Nta kintu uba wemerewe gukora uretse guhagarara ukareba ibyo bari gukora ubundi amatwi yawe ari safe. Ntuzazi wanjye. Usanga narahageze. Kuko ingona maze gusanga aho nzose nagenze igera mu nyinshi. Oya. Ntuzazi wanjye. Ugagara ku rugi ugatubona ibyo. Ugagara ku rugi. Uba wageze mu rugo rwabo indani. Urahagarara nyine. Hari uburyo nyine bikorwa mukaba uhagaze bo bagakora ibintu byose uri kubareba bo batakureba ariko nanubwo baba bazi ko wahageze kuko bazi ko wahageze abantu batangira bakajya babisakuza ati twebwe tubona umuntu yaje mu nzu yacu ariko ntitumenye hakiri ujya mu nzu z'abandi iyo ugeze mu rugo rw'abantu urabimenyeshwa wowe ikikubwira ko wamenye ko ari urugo rw'umugore n'umugabo ni ukubabona wamara kubabona ukareba ibyo barimo byose wamara kubona ukareba ukuntu basigana hari aho ugera ugasanga bararwana kumajugunya hari iyo undi kajya no kumujugunyira n'abana hari aho ugera ugasanga barakize ariko ni intambara imitima mibi urabibona ko ari intambara ukubona nk'umugabo yateguye icyuma yagambiriye kugitera umugore uba uri kubireba ugakora iki kandi uri kubireba ni ukuvuga ngo wowe icyo ukora urababwira uravuga ese mbasengere kugira ngo haba hariho kontorori y'imitima yabo kugira ngo bashe kumenya nimba babasha guca bugufi imana iba ishaka nyine kumenya nimba abo bantu babasha guca bugufi ya kugira ngo usenge ibyo bintu bive mu rugo rwabo umugabo rero agahita yinangira ngo niyo wasenga ntacyo byaba bimaze ugahita uvamo mpita mbyumva icyo ashubije njye mpita nshaho atanabivuze se we arabivuga iyo ihita ibikurura muri we igahita ibikumvisha ubwo bufasha bwo kubasenga ibyo atekereza igahita ibikumvisha ubundi bo bose birazamuka bo ntabwo uba wemerewe kubumva amajwi yabo se basohoka cyangwa n'ibitekerezo byabo turebe ko ndimo mvuga gutya urimo uranyumva noneho ngewe nagiyeyo ntabwo mbumva ku munwa wabo ntabwo mvuga amajwi ntabwo nyumva ahubwo birakururwa bigatwagwa mu ijwi rimwe bikoherezwa mu matwi yanjye kubera na ya maso arimo areba hanyuma nkamenya ngo bari abantu bari mu mwijima cyangwa bari mu mucyo nkamenya n'icyo bakwiye gufashwa imana noneho iyo ngiye wenda kureba abasore n'abakobwa barambagizanya tuvuge ngiye kureba ikibazo bafite kuvuga ngo ndagenda mbwira nk'abagutangaje wa mugani nk'abo wahuye ukaba utise ntukubiba bimeze bamubwire njye ibintu byose namaze kubireba niko nimereye ubundi yego ngo ngenda nkagira wa musore n'umukobwa barimo baganira yego ko twabyita wenda nko kurambagiza guteretana ibyo ngibyo ni imvugo mbi yego ntacyo nikunda ntacyo yego kurambagiza nyine dushyiremo icyubahiro ibyo bintu byo guteretana se ni ibiki ubwo rero nyine urahagera nabwo amaso yawe arareba urareba gusa bakundana uburi kureba imana igahita ikwereka habaye hinda igahita ikwereka habayeho kubyara igahita ikwereka bageze mu rugo ugahita ikwereka bari kubeshyanya igahita ikubwira ngo urukundo rw'iki gihe nyine kereka ngiye mu ikayi ntabwo naba nabiborotse neza ariko nyine rurimo ikinyoma kigenzwa no gutera inda gusa kw'abagabo bakigendera umusore n'umukobwa kuza kubabona nyine umusore ataha umukobwa mu nzu ukabona nyine umukobwa asigaranye akababaro yababaye n'umwana byose uri kubireba ubundi buri ufite imyaka ingahe ubundi buriya hari abasore bashaka guprofitira mu kavuyo ego buriya bararekereje ngo bamenye imyaka yanjye ariko niyo mpamvu nazayitangaza ku kiganiro
Mungu yego profitira mu kavu. Profitira mu kavu. Cyo nuko nakatiye beshi. Oya. Nago. Nago profitira mu kavu. Harabari kugutereta se? Harabari kugutereta. Uko nkunzwe ku kiganiro. Eh. Niko nabo bagiye bankunda nyine gwera kera ariko nyine. Nge nago ibyo ngibyo mbigendiramo. Ndese nago uzashaka umugabo. Nago uzashaka umugabo. Buriya ikintu kiba kiri imbere cyane kuri ngewe. Eka. Iyo mbonye umuryango wanjye umeze neza. Baguwe neza, baryama neza, babayeho neza. Nanjye mba numva ndamahoro. Gushaka bitegurwa n'Imana. Uko nakira message z'abandi, niko nanjye mafite ibyanjye nzi. Yego. Ya. Nk'ibya uzi nibiki rero. Imana kubwiye ngo nta musoro ukenewe mu buzima bwawe. No. Suko bimeze. Ariko si byiza kumena amabanga yanjye kugira ngo ba basare nagiye nkatira abamenye ibyanjye. Bigire ibanga. Ya. Katumaze rata kwivugira ku basare rata. Yego. Basi reka tunyaruke yo gakya turebe wenda ugiye kureba ikibazo cyo mu muhanda. Yego. Turebe ubundi nibande baba bari mu makosa. Ya. Tiba abantu baba bari mu makosa. Mu biki se kandi? Mu muhanda nyine tujye nko mu modoka n'ubati hara nta kintu na kimwe nari namenya amakuru yacu nta kimwe no mu bajura buramba nageze ya ariko abajura yo mu banyamakuru wageze yose dore ndo mu banyamakuru ntago na Imana nta kintu igeze kunyerekaho uko ntago ndakubona numbona uzambwire nakubwira yego gusa keshi habanguka icyo twita ubutabazi ahantu harimo ikibazo niho nyine nsa nkaho noherejwe cyane yego mbese mbwira ahantu rero hari imbaraga nyinshi cyane hasa nk'abantu bakwiye gukangukira buriya mungu hari ikibazo byo gikomeye hari abo usanga bashwana gikomeye nta nubwo ari ugushwana gusa icyaguha Imana ikagufungura amaso wendika kugezamo nko mu ngo 10 zonyine ukazaza wirebera buri muntu wese si umugore n'umugabo ukazaza wirebera ese kavati koko ibyo nurabyerekwa ujyayo ukabona ingo z'abantu ujyayo ujyayo uta Imana si koherezayo okereka ngo ukagenda n'amaguru ukajya ku rugo runaka nago ugenda n'amaguru umenya ko wagezeyo wowe ubona wageze kano gacupa siri kukabona yego wenda tuvuge hano karasinziye noneho kagiye kugenda sikasinziye gashituka kagiye ko kabonye ko kageze hariya ariko ni kazi gukageze gute kahageze nyine ukumva buno karagarutse burakabwe Nasa sikari hano. Yego. Gavego ibyo kabonye arabura karabizanye karabifite. Yego. Ko rero ubwo reka tumere nkaho ari ngewe ukangu. Kareta gapfundurwa. Sibyo? Ibyo kavuye gutwara birimo hano. Byose ubyumva. Eh, karabifite. Ko kareta gakora ku musego. Karebika igete gashyiramo bya bintu. Nikarangiza gasenge. Nikamara gusenga kongere. Mbese ubibona uri mu nzozi Imana ikakujyana ku rugo rw'umuntu rero wa mubyeyi wereka nkubwire yego wa mubyeyi kuvuga ngo ni inzozi birenze inzozi kubera ko impamvu ubusinziriye nicyo ushaka kubaza batsinziriye ariko ngenda saa cyenda kaho saa cyenda kuko iyo mvuyeyo mpita ndeba telefone cyakoza ahantu nakoze cyane nagiye ku nsengero ebyiri nkahita njya no mu kirere niko nibyo bintu byansabye gukora tutaravu tutaravu imirimo myinshi tutaravu communication nyinshi tuvuge wenda nje hano ariko impamvu nagiye ku nsengero eshatu ebyiri nkahita njya no mu kirere kusengera rumwe hari ikibazo hari ikibazo urusengero rwose rurarekarama rumaze kurekarama rero uko nagezeyo
abakristo bose nyine bararekarama ngo se nyine bagutunga hino kigurutse uburi kubibona ngo se ngo basezeranyije umurozi ngo kanagiye kutugirira nabi ngo kubera icyo utasenze imana yawe ngo uzubivuge uzubibabwire kandi wagiye ni saa cyenda wagiye uri mu rusengero usanze abantu baruzuye icyo wowe rero ububereyeho umvishe ikibazo abakristo bafite sibyo barimo baranakubwira ati ese kuki utasenze iyo mana yawe ngo uburire urusengero kumva ni ikibazo abakristo bari kwerekana wowe rero imana itikugira gutya ikagufungura ya maso ikakwereka wa muntu bari kuvuga ikaguhereza n'imigambi ye yego ikakwereka nibyo yakoze kubite ubwoba iyi maze kubikwereka iguha n'urugero yego urugero rw'icyo yakoresheje yamara kwereka urugero rw'icyo yakoresheje ugahita ukanguka kumva ugahita ariko ntabwo ibagange ko kwandohereza itukanguka ikahita ikongera ikagusinziriza urabizi kuvuye muri rwa rusengero urakanguka ugasengamo gake igahita yongera ikagusinziriza ugahita ujya ku rundi rusengero kugira ngo ikwereke neza ko ibintu byo kuri rwa rundi bitandukanye n'ibyo urundi ugiyeho urundi usanga habatije abantu benshi ariko basabwa kubakurikirana kuko hari abantu babayobya bakabigisha gutukana nabyo urabizi bakabigisha ibyaha ava kuri urwo ngurwo mbwira nta bintu gihura nabyo bikagutera ubwoba noneho ugiye kuza ubungubu ngo ugiye kumirwa ngo bikantera ubwoba kuyiduka ahubwo ni uguseka kumidukanye kavati ngo bikantera ubwoba ahubwo uziko nawe ni ubwoba ahubwo ugiye guseka ntabwo ari ukugutera ubwoba komunikasiyo zirakomeza impamvu mise mpinduka numvise binshekeje ni iyi urambwiye ngo ibintu bikantera ubwoba si ubwoba ahubwo uraseka akaba ati ni wowe turi kumwe cyangwa n'undi muntu wundi waje muri wowe umva njyewe ibyanjye ni uguseka gusa ubwo ibindi wapi uzi uhinduka ariko none nahinduka se si uko ibintu ngiye kukubwira nawe ugiye guseka bikubwira ngo ni bibi bigutera ubwoba kareka nawe ubanze useke jya ubwanjye reka tubyite inzozi sibyo noneho wumve nawe umbwire ko utabyukuri uzi ko uramutse ugize ngo nahita niruka ntabwo wakwiruka kubera ko haba hari uburinzi bw'imana cyo tubereye n'ubundi ugiye mu rusengero ukababwira ngo naje mu rusengero ngo ni ikibazo kirurimo ugati bane gindi zigariza mu rusengero wabivuga ntabwo bishoboka kuko nta muntu ugira ubwo bushobozi niyo mpamvu n'insengero bibacanga ariko nyine wa muntu yaransobanuriye ntabwo narenganye insengero kundwanya ko insengero ubu ntabwo nazirenganya kuko nazo zifite impamvu ntabwo zibisobanukiwe abantu bamenyereye ko kwerekwa nyine ari kwakundi njye simbizi nimba biba bari no kubibona bamenyereye ko kwakundi ari kwakundi umuntu areba gutya akavuga ngo imana iguhaye ariko njyewe ibyo kuvuga ngo imana iguhaye ibi ntabyo ngira rwose nta na kamwe ngira kuvuga ngo iguhaye inzu n'ibiki oya ntabihari genza nkubwira ibintu byo kukubwira ngo va mu byaha va muri ibi ubwo atari ibyo nyine ibindi wambwira hari n'abambwira ngo dusengere imana izaduha amafaranga umuntu yasengera umuntu ngo imana izamuha amafaranga ahubwo senga ukiranuke ibindi byose bizaza ari inyongera ubundi biriya bindi byose ni ubuyobe ikindi ngo umuntu ngo unsengera ngo imana ngo izame ngo umugabo ngo izagire gute wavutse imana yaraguteguriye umuntu muzasezerana umuntu muzaba cyangwa wenda nta n'uhari ahubwo agira ubwenge gira ubwenge vuga tese igihe maze ku isi nditunganyije meze neza ndi sefu imbere y'imana kumva ndetayi kuba nabona ureke isaha yayigere niba ari ibirori zabigukorera niba ari no gupfa igihe cyageze uzagenda ariko ugende uri umwe akwandavura ku isi ko ibyo bintu bikomeye reka nkubwire ahubwo za nzozi bari kumbwira ngo njya mbona inzozi zikomeye yego ntabwo ntabwo ahubwo zikomera ahubwo urakanguka icyo twita gukanguka k'umuntu agakomera yego nagiye ku rusengero narebye igiti cya avoka ngiye mama agiye kukigurisha kiriho avoka ndamubwira ati mama iyo voka wiyigurisha ndashaka kuyica
nkajya ngurisha imwe imwe nibwo tuzunguka yego noneho ndeba nsanga nta mufuka mfite ndeba urusenge ndavuga ngo ngiye gushakira umufuka umva ukuntu Imana ari danje yego nawe uraza kwisekera uraza kumva biteye ubwoba ariko uraza guseka nyine kukumbwira ngo babikomeye nyine yabiteye ubwoba reka nawe nkubwire mbwire nimba wagira ubwoba kandi si utwo gusa ubundi njye niharira mu munezero noneho ndangije ndavuga ati reka njye kureba mu rusengero ko bagira umufuka batire nce voka nkirimo turi mu nzozi ndagenda amagara hafi y'urusengero baravuga nyine njye mitankurura ibyo bamvuze wese ngo uko tureba ngo yigira nk'inshinzi nubwo bari ubivuze noneho mpita ndirimba Imana igirira neza bakenewe bakagenda bisetsa kandi mpita mva aho ngaho ndi kugenda nikomera amashyi Imana igirira neza bakenewe bakagenda bisetsa noneho nciye ku bantu barandirwa baraseka komeza ndigendera wa muntu wabivuze wari uri mu rusengero ubundi ntago aba yabumbuye umuntu ahubwo aba yabitekereye ariko ubushobozi bw'Imana bwo burakurura bukanyoherereza bukabuguha yego noneho arangije uwo mugabo ahita asohoka asa nk'aho ajya imbere yanjye ariko mbona impande yanjye hari akandi kana agiye imbere yanjye mbona ahindutse moto si yari umugabo ahindutse moto aratwaye ndakomeza ndagenda agambiriye umugambi wo kunangirira imbere turaje seke nkomeza ndagenda ka kana twari turi kumwe gahita gaca mu yindi nzira gutya kari imbere yanjye kuragenda nanjye ndakomeza ndagenda ngeze imbere hahita hahinduka urukamyo ruri kwigondera nyine ari kwitambika imbere yanjye byabaye ikamyo niwa ngo ubundi uko ibintu bihindagurika nawe uri tayari yo kureba paka umenye iherezo ry'ibyo bintu noneho bihindutse ikamyo ndareba ndetse mbona sinabona ahantu pasiriza iyo kamyo mu kanya gatoya suzi cya kintu baba bafite kigira gucya bakunda gukoresha mu mbyino gakondo yego umwironge yego baba bari kugirana gucya n'umwironge ndandangije ndavuga se uyu mugabo ndamucikirahe ariko ndi gutekereza mu mutima ibyazavuka si tubitaye harwo tugiye kuzisoroma turazitaye umugabo ndamureba ari guturanga umwironge mita mbona inka hepfo ye yego kuko nyine kera naragiraga mu rugo inka za papa yego yego noneho papa arukuntu yavugaga nyine ngo cyaje tuvuga ngo sheshe yego inka ikaba yahagarara cyangwa ikaba yaza noneho mu nzozi mbonye yanka ndavuga ngo sheshe yego noneho inyita ifunga amafiri ihita ihagarara yego imaze guhagarara nanjye kuko inka yari iri hariya nanjye mpita nca hano yego maciye mbona ni akayira keza mbona hari agasima gaciyeho gutya agasima ndakambuka ndetse wumva urugamba ngiye kurwana ariko mu kanya wumva ukuntu ndanaseka icyo twita ibiteye ubwoba ugiye kucyumva ariko noneho niturangiza turebe n'icyo twita umunezero ese bisoza biteye ubwoba cyangwa bisoza ari umunezero ndangije ka gasima ndakambutse buriya amagini agira ubwoko abatandukanye imyuka mibi bitandukanye bitangiye gutera ubwoba yego ngo biteye ubwoba ahubwo ni ukugira ngo ngusobanurire ngo ngiye kwambuka ku gasima mbona iki yego ndagatambuka kari hano na gutya ndagatambuka maze ugatambuka mpita mbona urabona umuntu wogosha umutwe n'agasatsi na gake yego ari munsi y'igishyitsi adafite amaboko adafite n'amaguru icyo kintu uri kucyumva nakubwiye ngo imyuka mibi itandukanye nyine no mwiyereko imyuka mibi ngenda nyibona ariko hari uburyo nyisenye n'uburyo nsengamo bitandukanye uko mbonye ikintu ubundi ngira icyo nohererezwa cyo kwifashisha noneho ndangije ako kanoza ako uwo muntu uri munsi y'igiti utareba ariko nkabona nyine ari kujya ajegeje umutwe gutya ariko si wabona ikibuno uwo ni uwundi mwuka mubi mushyashya nari ngiye kubona nari ndi kubona ndavuga ngo ngo reka nicire hariya hirya ngo n'ubundi ngo ikingiki ntabwo kiri bungereho
hari ubwoba ngize ntagomba ugize kandi nubwo nigize mvuga ngo tokastan mu izina rya Yesu reka reka ahubwo ndagiye mbona umugore epfo ari kwitambikira ahantu mu ishyamba ngo ararakayira ntongeye guca mu giti aho ubukurundi runu rubeze nk'ubwo ruri munsi yacyagisitse iza ngo bindwanye mitambi ndamubwira nyine njyewe ibintu byose ntago umuntu yabivuga buriye ndamubwira ngo se ngo naguseko ndi umukozi w'Imana yanga kumva ndagiye ndamubwira naguseko ndi umukozi w'Imana yanga kumva kubwo umugambi yari afite navuze runaka kumva ko yari afite icyuma umva arandi kubona icyuma kandi afite n'undi mugambi none ndagiye ndamubwira na bwa gatatu naguseko ndi umukozi w'Imana yanga kumva ari ubwenge nkoresha kugira ngo murwanye mutsinde ndabutangira ntangira gukoresha ubwenge bwanjye kugira ngo mutsinde ako kamwanya mu gihe iyo ngeze iyo maze kurwana nkabo ikabona yuko umuntu yanze kumva cyangwa nsa nkaho maze kunanirwa yangiye gusakisha muri bwa bwenge agiye kuzaho ubutabazi yego ndangije ngiye kubona mbona hari abagabo bari kuza batatu ndi kubabona ko bari kuza kandi cya kigabo urumva kimereye nabi ba bagabo baraza ari batatu bahita baturuka inyuma amaboko ya cya kigabo bayabohera inyuma ndabazirikaho shikoci barayafatanya urikumva bamajije kuyafatanya bacyafite gatoroshe kambe nanamukubye ahubwo kugira ngo atatuderanja abafana banjye ntago nabavangira natuvangira kare noneho twihuta cya kigabo bamaze kukizirika noneho kiravuga ngo kandi wakomeje kumbwira ngo uri umukozi w'Imana ngo ndabyanga nyine uhita wumva komunikasiyo zacyo barakijyana ngo none banjyanye ngo n'umugambi wanjye nawe ugeze yawugeraho gute se kandi umugambi w'Imana uba uri kuri njye imigambi mibi ntabwo Imana igituma ingeraho ntabwo igituma ingeraho bamaze kukiba hahita haza akana hafi yanjye kakajya kanzanira imineke turi mu nzozi kakajya kanzanira amazi noneho abagore bakakabwira ese kuri kumwitaho ni uko ari mama wanjye gandagokana ntabwo uzana ukavuye kagatangira nyine kakanyitaho cya kigabo cyo bakakijyana ukabura urokotse ubwo se urumva atari umunezero urumva hari ikibi kirimo ntacyo urumva ikibi tutakirwanyije icyari kihagaze imbere yanjye barakibona kuki se mu rusengero wakwirukana kuki mu rusengero wakwirukana ntabwo bazi ibyo ari byo ntabwo barabimenya ntabwo barasobanukiwe yego nguyu kavatiri we kavatiri dusoze ariko mu gusoza ndifuza ko tumugurira telefone bereka telefone kawe ye baba we se gatushi zo si bayizi ni gatushi nakumabuja yamuguriye nyirabuja yamuguriye ni ko yumviye hindirimo zutangiye ikiganiro nukuri mufashe uwifuza kumugura telefone uvuga uti ndaguha itaci kandi uzayigure sibyo uzayigure no kubaga arifuza busheri cyangwa n'ikindi kindi yakora ntabwo turi mu bintu navuga ngo byo gutebya gusa ahubwo turifuza ko hari ikintu kiva muri kino kiganiro gifasha kavatire sibyo gifasha kavatire abantu bavuga bati Gerardi ngo kavati hari umuntu wavuze ibyo bintu nasoza ikiganiro ngiye kubivugaho gato cyane reka mbyihorere ariko ariyumva arizi ntabwo ari byo sibyo dufashe kavatire akakanye muri kino kiganiro ufite bitanu ufite icumi ufite makumyabiri n'ukuri pe kubiseka ni ukubera ko uvuze ngo ufite icumi igitare cy'icumi igice cy'icumi se tuvuga ari nk'abantu igihumbi bagatanga ibiceri by'icumi ntibyazamo se cyakoze none cyakoze birumvikana ariko nyine urumva kugira ngo umuntu yohereze icumi kuri mobayiro mani ubwo se byagenze
Ok, ufite ijana, ufite ibihumbi icumi, ufite amadorari, yoherereze kavatiri wacu, sibyo? Abeho ubuzima bugende neza, atangire business kandi tuzamusora muri icyo gihe. Sibyo? Uyu munsi nabwo twagana ibintu byinshi cyane. Ndifuza ko iki kintu tukimukorera, sibyo Olivier? Tubikore kabisa. Umuntu akunze kavatiri kuva ku ntangiriro kigana n'icya gatatu dukoze. Ikindi kigana zaza mbwira ati Rweme, uzi ibintu byabaye abantu bamfashije. Nabonye inkunga yo kugira soze dushimiramo nabantu. Ngayo nguko. Ibyo ngibyo rero tubimukorere kavatiri wacu tumwubakira ubuzima kandi Imana izaguha umugisha. Kavati, urifuza gusoza dushimira abantu? Ego. Ngaho, umwanya ni uwawe. Ndashimira abantu mwarakoze. Mwanjije igitekerezo ngo ninkore ikiganiro kigaragaza ubukene bwanjye mu mfashe. Ego. Naragikoze. Ariko ndashimira abantu bagiye bamamagara ngo bame akazi ko mu rugo mwarakoze ariko ndagafite. Yego. Sori mwihangane. Ndashimiye. Sori mwihangane. Nyine mbabwiye ngo bihangane. Yego, yarayo. Umva nyine nimba umuntu akubwiye ngo aguhe akazi ko mu rugo. Nuko ari cyo yari afite. Mu kiganiro yaravuze yuko ugafite. Yego. Urumva nyine abaye gukeneye nk'umukozi. Yego. Rero wamubwira ati sori wihangane kuko utambona. Sari bihangane. Abandi bangijijeho ibitekerezo nabo ndabashimiye, n'abangiriye inama ndabashimiye, n'uriya muntu wansobanuriye ku bijyanye n'inzozi zanjye nawe ndamushimiye, mbese ibitekerezo by'abantu bose ndabashimiye, abanyereka umunezero nabo ni gucya. Ni gucya. Abanyereka ko ibintu byose mwamubyishimiye ni gucya. Yego, ni gucya. Mwese ndabashimiye. Bambwira ngo rero nsa n'umutipe nyine nsa na papa. Kandi papa ni umuntu w'umugabo. Ni umuntu w'umuji. Yego. Ni umuntu w'umugabo w'umusaza. Yego. Mwese ndabashimiye. Noneho ndabona umutipe kazabugari wawe. Ariko nyine ntabwo mwakwicwa n'inyota hano dufite amazi. Uretse gatoya. Ni ukuri. Aho ujya utambuka akabutuye ni umutipe noneho. Bari basuka nambaye ijipo. Kamwe ngo nzambara agakote n'agapantaro. Nagenda kurambagisa. Wajya kurambagisa. Uyagenda. Uhita ubifata gute se? Wari wambara agapantaro n'agakote ngo ugendere? Cyangwa uri umutipe waratubeshye? Uri umuhungu waratubeshye? Agapantaro ntabwo njya nkambara. Buriya hari impamvu mba mbanjije kugenda mbitekereza. Hari impamvu najya nambara agapantaro? Ni iyihe mpamvu? Buriya uko ngenda mbona izi nzozi. Yego. Hari ibyo ngenda mbwirwaho. Yego. Kandi iyo ngiye kubibwirwaho ne mbona umuntu hariya abyambaye. Yego. Yego. Aho ujya nyine umuntu yambara nyine ukabona ukuntu kose yateye. Nyine rero ukabona ijwi rikakubwira ni urukozasoni. Yego. Ukabyambare. Ugahita ubireka. Kavati, wakoze kubana natwe mu kiganiro inkuru yanjye. Yego. Ariko umuntu ujya uganira na Kavatiri ajya umubwira ibintu biri positive, ibintu byiza. Arase ku ntego. Hari ugira gutya kamwe uti kako nanjye mba ndi mu kazi. Isuko. Arase ku ntego. Wakoze kuba natwe mu kiganiro. Ariko hari akantu kamwe nshaka kuvuga. Kavuga dusoze. Abantu mujya mukunda kunsaba ibiganiro mugiye mubaza gerage mwajya mumfasha. Kwa ko njye mba ndi mu kazi kenshi cyane, mukazaza muvugana na warabizi. No kubona umwanya wo kuganira nawe biba byagoranye n'ubwa mbere nari nabisobanuye. Gusa rero mukomeze mumfashe, muzaze mumuhamagara, mubanze mumubaze, noneho nimurangiza mubone mumvugishe. Kuko uyu nguyu niwe mujyanama mfite. Ni manager. Niwe mujyanama mfite. Buriya twavuga ko ari nawe manager. Umujyanama ni manager. Ibintu byose no kubanza kubitekereza. Saka batiri wacu.